اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومكالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور جائرين وكيد حاسدين وبغي ظالمين، وأحمده فوقا أحمد حامدين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير خلق أجمعين محمد وآله طيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم الضالين مضلين. وبعد، فأن ما لا شك فيه أن صلاة الله على رسوله تعتبر منها الحياة وعناية ربانية تفضيل الله تعالى بها على حبيبه مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shimwe n'ikuzo n'ibisingizo byose ni bya Allah subhanahu wa ta'ala. Amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama n'abibaziranenge ahlul bait. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bavandimwe bayisilamukazi, muri ubushize muri episode ya mbere mu ngingo z'ingenzi twabonye mu gusabira intumwa y'Imana Muhammad nabo mu muryango wiwe ahlul bait, twabonye ko ijya mbere ririmo fadaili, ibyiza bituma ikiremwa muntu gikomeza kwiyegereza Allah subhanahu wa ta'ala. Tubona ko tuzasoma hadisi nyinshi zikomeza zihamya yuko iyi mvuga ari ukuri. Tubona ko icya kabiri mu gusabira intumwa harimo atawhid, kwemera Imana imwe rukumva, nubuwa, abahanuzi, imamu n'abayimamu, ndetse kandi akaba ari n'idubwayo. Rero iyo uvuze Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ibi tuvuze hejuru nibyo byose usangamo tawhid wa nubuwa wa imam, kandi akaba ari n'idu. Iyo uvuze ubwabyo Allahumma gusa, Allahumma bishatse kuvuga iki? Yewe Mana, waba ari ugushimangira no kwizera Imana ishobora byose. Iyo akaba ariyo tawhid, akaba ari imvugo y'icyubahiro ikusanyijemo amazina y'Imana meza na sifati n'ibirangantego biranga Allah subhanahu wa ta'ala. Ubwabyo uvuze Allahumma aba ari ugusaba ukoresheje amazina ya Allah subhanahu wa ta'ala yose, kandi ukoresheje na sifati y'ibirangantego biranga Allah subhanahu wa ta'ala byose. Rero iyo uvuze Allahumma ukabisobanura gutyo, twabonye yuko mu bitabo byinshi kutubul tawhid wa usul dini, twabonye ko byose ari kutubul tawhid wa usul dini, byose bisobanura gutyo. Iyo ugeze kuri salli ala Muhammad, irangije kuvuga Allahumma tukorekerezaho salli ala Muhammad, twabonye yuko harimo kwemera abahanuzi boherejwe na Allah subhanahu wa ta'ala ku bantu biwe kubw'impuhwe za Allah subhanahu wa ta'ala. Rero iyo uvuye kuri salli ala Muhammad utujya kuri wa ali Muhammad, wa ali Muhammad bishatse kuvuga yuko imani yuzuzwa n'abo mu muryango ba Muhammad, babandi boherejwe na Allah subhanahu wa ta'ala kuba ba khalifa nyuma y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kandi Allah yabategetse gukora nibyo intumwa y'Imana yategetswe, kuba abahanuzi, kuba abayobozi hano kuri iyi si, kuba n'ibimenyetso bya Allah subhanahu wa ta'ala kuri iyi si. Kandi ibiremwa muntu byose, kiremwa muntu cyose cyategetswe kububaha. Abo ni bande? Ni abayimamu 12 mu guturuka mu muryango w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rero aba baje kwagura ubuhanuzi bwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, no gukomeza amategeko yiwe, no kubungabunga sunna ziwe. Fasalatu ala Muhammad wa alihi tahirin taqidu ala innahum nuru wahida. Bavandimwe b'Islamu, mu gusabira intumwa y'Imana Muhammad nabo mu muryango wiwe baziranenge, ni ukwemeza ko ari umucyo umwe, kari urumuri rumwe, wa majmu'atan ila hayati wahida, akandi bakaba ari n'itsinda rimwe rya Allah subhanahu wa ta'ala. La yumkinu tafriqu bainaha, ntago bishoboka yuko wabatandukanya hagati yabo, au akhudhu bayiduha
cyangwa ufate uruhande rumwe bamwe bafate ubakurikire, wa uturuku bayiduha akhira, hanyuma ngo abandi basigare ubareke. Ntabwo bishoboka ko ushobora gufata Imamu Ali ugeze kuri Imamu wa gatanu, Imamu Bakri, hanyuma guhera kuri Imamu Sadiki ugeze kuri Imamu Mahdi ubareke. La yumkini, hawezekani. Rero bavandimwe, mu ngingo ya gatatu uyu munsi tuza kurangirizaho, kwera ingingo ni nyinshi zo, ariko kugira ngo tuvunagure iri somo kujya tuzarirangize vuba, tujye mu ngingo ya gatatu y'ingenzi. Rero mu gusabira abavandimwe b'Abayisilamu, mu gusabira intumwa y'Imana n'abiwe baziranenge, bituma bituyobora, bitwerekeza iwabo, bitwerekeza ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam n'abiwe baziranenge bo mu muryango wiwe. Abari no gukomeza ukwemera ubuyobozi bwabo, wa istida'atu binuri wahida, no kwemera yuko tumurikirwa n'urumuri rwabo, umucyo wabo. Wa itihaja sayiratihim, ni no gufata inzira yabo, gukora ibyo bakoze. Tatbiqan amaliya, no kubishira mu bikorwa, fi hayatina, mu buzima bwacu, fi mukhtalifa mujalatiha, kubishira tukabikora mu buzima bwacu mu bice bigiye bitandukanye. Faradiyatu, yaba umuntu ku giti cyiwe, wa zawjiyata, yaba umuntu abakubashakanye, wa ailiya, cyangwa ku muryango, waqatasadiya, cyangwa mu bucuruzi, mu bukungu tukabakurikira, wa ibadiya, no mu bijyanye n'iby'idini tugakora ibikorwa muri ibyo byose tubakurikiye, tukabikora nuko babikoraga. Rero bavandimwe b'Abayisilamu, dukwiriye gukurikira aba bayimamu, kuko nibo baje gukomeza amategeko ya Rasulullah, amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala yabategetse, baje kubungabunga suna z'intumwa y'Imana Muhammad wa alihi wa Muhammad. Rero tugomba gukurikira aba bayimamu kubera niyo nzira yacu, niyo nzira itugeze kwa Muhammad, niyo nzira itugeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rero tugomba gushikamana nabo, tugomba kubafata tukabakomeza, nuko Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati, wa itisamu bihablillahi jami'an wala tafriqu. Aratubwira ati mufatane urunana mwese ku mugozi wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimugatatane, dukorere hamwe, dufashe kuri uwo mugozi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Igihe kimwe umusahaba wa Imamu Sadiki, Imamu Jafar Sadiki, baramubaza ati, ese fama huwa habalallahu alladhi amrina Allahu bi'intisamu bihi, ese ni uwuhe mugozi Allah subhanahu wa ta'ala adutegeka gufataho? Imamu Jafar Sadiki akabasubiza ikibazo uko intumwa y'Imana yasubije ikibazo nawe bakibajije kuri iyi aya. Akababwira ati, ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an hadhihi ayat, ati intumwa y'Imana yabajijwe iki kibazo kuri iyi aya. Fashara biyadihi ila Ali ibn Abi Talib, karangije azamura akaboko ke, atunga urutoki al-Imamu Ali ibn Abi Talib, aravuga ati ngo hadha habalallahu alladhi min tamassaku bihi asama bihi fi dunya. Aravuga ati uyu ni wo mugozi wa Allah subhanahu wa ta'ala, uzawufata azarokoka hano kuri iyi si, walam yadullu bihi fi khayratihi, kandi ntabwo uwo muntu ntabwo azatatana nawo ku munsi w'imperuka. Rero iyi hadithi wayibona muri Berhani fi tafsir al-Quran lil-Baharani, ijuzu ya 2 umurongo wa 468, aho Rasulu asobanure iyi aya, avuga
uyu mugozi habalallah, uyu mugozi uba uri kuvuga bande? Uri kuvuga ali imamu Ali wa imamu al-muhadi Bakr aravuga ati ngo ullu muhammadin hum habalallahu ladina amurina bi'intasamu bihim. Ati aravuga ati abo mu muryango wa Muhammadi niwo mugozi wa Allah dutegeka gufatana nawo. Waqala al-imam Jafar Sadiq, Imam Jafar Sadiq nawe akavuga ati ngo nahnu habalallahu alladhi qala Allah wa intasamu. Ati twebwe niwo mugozi Allah subhanahu wa ta'ala ategeka gufatana nawo wo mu muryango w'Imana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rero izi hadisi uko ari eshatu zimaze kutwereka yuko habalallah ari iki? Uyu mugozi Allah avuga muri Qur'ani aba ari umuryango wa Muhammadi, bari kuvuga ngo dufatane nawo. Rero ibi byose bikomeza kutwereka iyo ukomeje gusabira intumwa y'Imana n'abo mu muryango wiwe, bituma ukomeza gufata kuri wa mugozi, bituma ukomeza gukora bya bikorwa byabo mu buzima bugiye butandukanye, yaba ku giti cyawe, yaba ku bashakanye, yaba ku muryango, mugakora ibijyanye n'uko nabo babikoraga, yaba mu bucuruzi, yaba mu bijyanye na ibada. Ibi byose bituma ukomeza kubasabira, ukomeza wiyegereza nabo, utuma ukomeza gufata kuri wa mugozi wa Allah subhanahu wa ta'ala, aribo ukabakurikira. Hanyuma fadaili irenze iturukamo no gukomeza kwiyegereza Allah subhanahu wa ta'ala, kubera uba wabiyegereje ugera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo mpamvu ababwira ati ntimugatatane, bituma mukomeza bituma bikomeza gukorera hamwe. Rero bavandimwe, insha Allah tuzakomeza noneho isomo ryacu, aho tuzaza dutangira isomo ryacu. Ahangaha tumaze kubona abayimamu bavuga intumwa y'Imana mu gusabira intumwa y'Imana bivuze Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, icyo bishatse kuvuga. Tumara kubona yuko wa ali Muhammad agaciro kabo ari tutakarangiza aka kanya, ariko noneho tugiye tuzahita dukurikizaho aya Allah subhanahu wa ta'ala avuga muri Qur'an, avuga ati inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallimu tasliman kathira. Wa ilahunna wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.